Isengesho ryatoraguwe mu mva ya Yezu, isengesho ririnda ikibi ibibi byose. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Mana ishobora byose, wiciwe ku giti cy'umusaraba kugira ngo uhanagure ibyaha byacu, horana nanjye. Umusaraba mutagatifu wa Yezu Kristu, ngirira impuhwe. Umusaraba mutagatifu wa Yezu Kristu, mbera ukwizera kwanjye. Umusaraba mutagatifu wa Yezu Kristu, igeza kure yanjye intwaro yose ikomeretsa umubiri. Umusaraba mutagatifu wa Yezu Kristu, nsesekazaho ibyiza byose. Umusaraba mutagatifu wa Yezu Kristu, igeza kure yanjye ikibi cyose. Umusaraba mutagatifu wa Yezu Kristu, nshoboza kugendera mu nzira y'agakiza. Umusaraba mutagatifu wa Yezu Kristu, igeza urupfu kure yanjye. Umusaraba mutagatifu wa Yezu Kristu, juba iminsi yose hamwe nanjye. Umusaraba mutagatifu wa Yezu Kristu, undinde impanuka zose z'umubiri, kandi mpore ndangamiye umusaraba mutagatifu wa Yezu Kristu, wowe n'iteka ryose. Umusaraba mutagatifu wa Yezu Kristu, undinde roho mbi zose zimpungeho, wowe n'iteka ryose, amina. Ni koko Yezu Kristu yavutse kuri Noheli, ni koko Yezu Kristu yaragenywe, ni koko Yezu Kristu yatuwe n'abami batatu, ni koko Yozefu na Nikodemu bakuye Yezu ku musaraba bamushyira mu mva, ni koko Yezu Kristu yazamutse mu ijuru, ni koko Yezu Kristu azandinda abanzi banjye bose, kuva ubu n'iteka ryose, amina. Nyagasani, kubera ububabare wagiriye ku musaraba ari njye ugirira cyane cyane igihe roho yawe yavuye mu mubiri wayo, uzababarire na roho yanjye igihe izaba ivuye kuri iyi si, amina. Izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Icyitonderwa kigendanye n'iri sengesho. Iri sengesho ryatoraguwe mu mva ya Yezu Kristu ahagana mu mwaka wa 182. Papa Leo wa mbere yaryoherereje Karoli Mukuru buri gihe yajyaga kurwana n'ababisha be, ngo uzasomera isengesho naho yakumva barivuga ntazapfura umutunguye, ntazarohama, nta burozi cyangwa ubumara bwamwanduza nk'ubw'inzoka cyangwa ingonokera n'ibindi, ntibazamuroga, ntazagwa mu maboko y'umubisha, ntabwo azatsindwa mu ntambara. Niba umubyeyi ari mu gihe cyo kubyara, muhe iri sengesho rizamurinda kubabara cyane. Umwana ukivuka ako kanya, rimushyire mu rubavu rwe rw'iburyo, rizamurinda ibyago byose mu buzima bwe. Uzamanika iri sengesho ku muryango w'inzu, rizamurinda abajura, abicanyi n'amashitani, kandi mujye murivuga inshuro zose zishobotse. Rizarinda n'impanuka iyo ari yo yose ku modoka yawe. Uzabafata iri sengesho cyangwa rivuga buri gitondo iminsi yose, ntabwo azafatwa n'igicuri. Nubona umuntu uguye azize iyo ndwara, urimushyire mu rubavu rwe rw'iburyo, azahagurukana ibyishimo byinshi. Uribike mu nzu yawe, rizakurinda gukubitwa n'inkuba. Umuntu wese utunga iri sengesho, ububasha bwo mu ijuru buzamumenyesha iminsi itatu mbere yo gupfa kwe. Uzandukurira undi iri sengesho, nzamuha umugisha. Uwo ni Nyagasani ubwe ubivuga. Bavandimwe, iri sengesho rirakomeye cyane ndetse rifite n'agaciro mu buzima bwacu bwa buri munsi. Numvise ko mu cyitonderwa batubwiye ko
ndetse n'iyo wakumva aho barivuga byaba bihagije. Nyagasani Yezu Kristu rero akomeje kutwiyereka, kutwereka n'inzira yaturindiramo mu gihe dufashe umwanya tugasenga, tukaganira na we. Imana ibahe umugisha, umugoroba mwiza.